Yakamwana. Nta sida ndwaye, Nimba nta. arwaye sida, mukize. Ntayo Mwana pe. nazajya Ntayo. kwipimisha n'uwo mugore we, ndakeka ko ari nko ku cyumweru bazipimisha, kuko Yakamwana ku wa mbere azirirwa agura ibirongorano, azagura ibintu byose, azaba ari kumwe na mushiki we Nyirabitanga, bagure ibikoresho byose: amasafuriya, amamatora, umufuka w'amakara, ibyo kurya Amasahani, birahari. Nanjye Yakamwana n'umuceri, mwamanjira byose. ibishyimbo. Yakamwana namwemereye ikese ya Mützig, tuzabanza dutaramane hafi nk'amasaha 2-3, saa sita zuzuye dutahe tujye mu macumbi Gahunda yacu. Niturebye ni Ingoro TV 7, ndi kumwe na Yakamwana, ni kapiteni mu basecya. Ni irihe peti, Yaka? Eh? Ni irihe peti? Ntabwo nakubwiye ko ndi majoro? Uri majoro. Eh, Majoro se- njye natashye ndi suriyete, mugiye gupinga. Ese si liyetona na majoro? Wowe bitewe n'igihe umaze hano i Kigali, se igade bari guhera hano i Kigali? Ni ukuvuga ngewe iyo batanze promotion hari hakurya Nawe tuyihabwa? DRC, nanjye promotion irasohoka. Unatashye 2009 ndi suriyete. Ubwo Ubu abana twari turi kumwe buno ni ba majoro, abandi ni amakapiteni. Uri muri Ariko se, reserve. Yaka, genda cyafite ikintu nibaza. Ko nzi ko- Yewe ntabwo ndi reserve force, sindi na demob, ngewe ndi deserter. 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 Kuko njye Deserter. naratorotse. Deserter ni umuntu uba waracitse igisike bitewe ko amasasu yari amumereye nabi, ahita agira ate? Aratoroka. Si wa muntu Nzovu Yakamwana ntabwo ntinya urugamba. ntabwo yigeze asezererwa Ntabwo ntinya mu urugamba. ngabo. Niyo kukibe uri deserter. Yewe impamvu natorotse, nari maze kuraswa, tugiye kuvanga n'ingabo za Gisegeti, numva nashaka kujya mu ngabo za Gisegeti, mpitamo kwitahira. Wahisemo Kuko n'abandi bavanze n'ingabo za Gisegeti bahise bigumura, bahita bakora icyo bita Fondation M23 23 Force. Niyo mpamvu ngewe nabonye nta kwinjira muri guverinoma ya Gisegeti, mpitamo kwitahira. Ikindi nari imaze kuraswa. Ntabwo rero njye wajya kumfosinga kwinjira mu cyama ntiyumvamo mu mutwe. Yaka. Tutangira na CNDP, twari twigumuye muri FARDC, mu ngabo zande za za Joseph Kabila. Nibyo. Aho hose. Nshimira Nshimira Maître Nzovu, N'ubuzima. ubundi ushimire n'abantu bakoze subscribe. Maître Nzovu, nawe twakora. Urabona ubuzima bw'i Kigali, Yaka, buranaryoshye. Kandi wari umaze kumugarira ku rugamba, niko babivuga. Iyo uza gukomeza kuguma hariya muri Congo, uba warabayeho nabi, nta buvuzi, nta ki. Ariko hano i Kigali rwose ni hazima rwose. Ushimira Imana, ngiye mbona no gushimira Imana. Iyo Yakamwana aza kuguma muri Congo, ntabwo ngiye mba narahuye nawe, ntabwo tuba twaramenyanye, ntabwo ibi muri social media tuba ibi dukora tuba turi kongera. Ndashima Imana kuba Yakamwana Imana yaramuzanye hano mu Rwanda, ikamuzana hano i Kigali tugahura. Eske yo yebike yo kanano yo yebike ngana za soda ngina beta yo kasika sikoyo nateyo nasera beta yo mbata kaka ngungoyo. Nzovu, uri kubyumva? Buriya duhuriye nk'hariya za Goma, mfite akabunda kanjye namaze kwigerekaho amagerenade, Imitwe urayimenagura. nifunze icyo bita bikerakera. Imitwe urayimenagura. Mvugira ingara ukagira ngo ahubwo Yaka ntabwo azi Ikinyarwanda. Wafunze ariya babyita Eba, ngo iki? Nafunze penza- Toni, ariya imyenda ya gisike bayita wafunze, hari ukuntu bafunga ishati bakayifunga. Bayita toni, bayita toni. Bayifungira aha. Kugeza hano. Iyo ugejeje hano ugakunja kugeza hano, ahangaha bahita kuri nyama ya bure. None iyo wagejeje hano gutya bayita sinzakivamo. Sinzakivamo. Niko tubyita, Wese tubyita ko sinzakivamo. Wakivuyemo we ubwo Hano ntiwagezaga kuri nyama ya bure sha wambaye. Niwe kuki wakivuyemo? Kuri nyama ya bure. Kuki wakivuyemo? Narakwepye nyine. Saya Kamwana azi Buriya. ubwenge, azi ubwenge. Ubundi erega Buriya urusasu n'urusasu. Umuntu wakoze igisirikare. Abantu rero bakina n'urusasu, umuntu nagushyira se kugira ngo manika amaboko afite imbunda. Shana yahita yamanika. Bro, Yaka. uzamukine n'urupfu. Buriya iyo bavuze ngo sirasiyo ra ruriya sirasiyo ra, iyo bavuze ngo imbunda ntabwo ari ibyishimo, sira siyo ra, imbunda ntabwo ari Ntabwo ari ibyishimo, ibyishimo. ahubwo ni Icyo bisobanura, agahinda. sira siyo ra bivuze ngo ntugakine n'umuntu ufite imbunda. Uzarebe umuzungu wakoze imbunda, iyo imutunze n'ikariso yayikuramo, yanakunya kuko warayizi. Ariko umuntu utazi imbunda niwe umbwira ngo icara hasi, ahubwo akaza ashaka kugufa, mpita ngutwika amasasu nk'atandatu. Umutwe Ndetse ko nkawurangaza. uba umugize nk'akayunguruzo. Ariko se umurashe irya mbere arapfuye, umurashe n'irya kabiri, irya gatatu, irya kane, irya gatanu, Buriya ashobora umuntu aba ameze ate? Ashobora kugufata rero akakugwa mu maboko. Yaka, rero twagiye tuve mu by'abasirikari, basi duhere kuri Gen-Z Comedy. Abantu babitegure gute, wowe na Nzovu? Biriya bintu ni ibyanyu. Comedy rwose, mu kanya saa 1, saa 12, ebana mube mwahageze. Ibyishimo byanyu twabibateguriye. Ebana mutafurahi, icyo nzi cyo gusa murataha mwishimye. Ibyishimo byanyu uyu munsi muri Gen-Z Comedy murabitahana. Nzovu arahari, Yakamwana arahari. N'abandi Ebana, barahari, kuko ntabwo ari twebwe twenyine. Kuko nimwe bashyitsi bakuru. Baraba bahari. Cyokora njye ndashima Imana, abantu baduhisemo, bakavuga iti: "Gen-Z Comedy, Nzovu na Yakamwana turabakeneye." Ngo ni iki? Gen-Z Comedy. Jeni. Jazz. Inde? Jazz Comedy. Ni Gen-Z. Gen-Z. Gen-Z Comedy hariya abahajya ntabwo Yabimenye ntabwo none. Ariko ntago hajyayo umusitari wese ubonetse, ntabwo ajyayo rwose. Hariya hajyayo bakeya, ntabwo ari gupfa kujyayo. Kuko ni abantu benshi cyane. Nge na Yakamwana ejo twagerageje kwinjirayo. Uzi intebe ziriyo ziramutse zuzuye ni nk'ibihumbi nka mirongo ingahe. Ukajya imbere y'abantu ukabasetsa, ukavuga aya magambo mbese. Nzovu, urabishobora? Ese bisaba iki biriya? Gusetsa ko Wowe uvuga tukuzi muri maje. Uvuge ibyawe, ntihagire ukwigisha iby'uri buvuge. Nanjye ndabaza. Uyu munyamakuru se ko atangiye guseka, ubwo abadutumiye? Oya, ni uko ngewe nkumenyereye muri maje. Muri maje gute se? Ya, mu tuntu Wowe wagere gusa. Twebwe ibyacu turabizi. Wowe wagere gusa, uhagarare imbere y'abantu magana angahe, ndebe ko Mbone kubwira n'abantu ngo banditse comment, nabibonye. Banditse comment cyane ngo: "Ariko ngo buriya ngo Nzovu ni Yakamwana, ngo murabizeye?" Ngo Nzovu ngo ntaza kuba yibire mu ndangamirwa, Yakamwana ngo ari ku icupa, ngo mugategereza abantu mukababura. Ese iby'indangamirwa Ngo byo? turahari gusa Turahari. ni mu kanya. Kara ni akazi. Ebana, ntabwo Aba nijoro, twebwe ubu turimo kwikora kandi ntabwo biba bya bindi byabaye kwa The Ben. Oya, twebwe turahari rwose. Nk'ubu ngubu bosi wacu afite imodokari iryoshye bye. Araza Iryoshye. kutwifatira. Saa 8, hafi saa 9. Merci na biso kude chapeau. Turamubwira ahantu duherereye, aza dufate, atujyane n'ahantu turye, tumere neza, tunywe n'agafanta. Aka kanya nta bintu Njya by'inzoga. n'agafanta ndanywa iyo nyoye Uragotomera. Petit Mützig. Si indangamirwa n'inzoga mwazabiritse? Nundi se bimwe ntitwabiretse. Yakamwana indangamirwa yazikatiye. Mu byiza ukuri wa munyamakuru, Yakamwana kuwa kabe ararongora. Ararongora. Indangamirwa ahubwo Nababwiye yuko n'abantu kuwa kabiri ngomba kurara nambaye ubusa nk'abandi bagabo. Nk'abagabo, nk'abapapa. Umugore arahari, umukobwa w'imuhanga sha. Si prank, Yaka, ko nkuzi ukora prank zo kurongora? Yewe, ntabwo ari prank bya bindi no kuri social media. Ntabwo ubukwe buzabera kuri social media. Njye gusa nzamubazanira mubere iki. Ni umukobwa w'imuhanga wanyikundiye nanamuzi. Bigeraho aza natega, aza no kunsura hano, turaganira, ambwira yuko afite umwana umwe, mbese niba uwo Mbese mwana nzamurera muri makeya nk'uwanjye. Uwo mukobwa babyita fille-mère. Fille-mère. Fille-mère ni umukobwa wabyariye iwabo, ariko nyuma yumvise ko Yakamwana yamubera umugabo, bakubaka, Yakamwana nawe akazamubyaza umwana. Kuko uyu mugore yaramubaje: "Se Yaka, ko mfite umwana, uzamwakira, uzamukunda kandi utari papa we?" Yakamwana aramubwira iti: "N'ubundi nsanzwe ndera abandi bo mu gasozi, ntaswe uwo umugore wanjye." Ndumva ari ibintu byiza rero. Yakamwana ariko Umwana arongore. naramwemeye rwose. Umugore Yakamwana agiye kugira imyaka 40 nibura. Yakamwana naramuka acomotse, Imyaka Azabe 40 se? yarasize akana. Yakamwana arayifite. Agiye kwigira. Uzamubera para ariko? Ngewe? Iyi Nzovu agomba kumba hafi, kuko Nzovu Yakamwana ni ni umuntu n'inshuti duhorana buri yanjye munsi. Rwose. Agomba kumba hafi Rwose. kabisa. Ndongera mbisubiremo, muri iryo joro, Yaka, ikesi ya Mützig. Case ya Mützig Inzovu yarayinyemereye. Ku buryo uzajya no kurongora amaze Uburyo gukubita rwose. ebyiri, imibiri ibiri. Yazaguhaye fanta. Ubu nusanga umugore ari umurokora, akajya kwiririrwa ku Biramureba. None se karago azabasha agusengera? kuyobora urugo rwawe? Umugore wanjye twaraganiye, dore twanaganiriye ahangaha Bibaye ngaha. byiza Ahangaha. umugore aba atanywa inzoga. Umugore unywa inzoga Umugore wanjye ntabwo anywa inzoga, nicyo kintu namukundiye. Ni nubwo Nanjye nzajya nywa gake gashoboka, kuko buriya umugore hari ibintu byinshi azampindura. Ni marayika Imana rero ikoherereje nyine ngo uhinduke. Kabisa. Dore nabonye bakubwiriza ubyanga. Ubundi wangira iki ko bakubwiriza ngo uve ku ndangamirwa Yewe n'inzoga? rwose, uriya umenya ari wa mugani wawe, ari marayika Imana yanyoherereje, kuko ntabwo ngiye numva ukuntu umukobwa yankunda tutaziranye, bikageraho nawe aza kunsura. Ariko ikibazo mfite, yambwiye yuko tugomba kubanza tukipimisha. Kandi urakeka ko ushobora kuba waranduye kubera indangamirwa za Sodoma wirukanse. Ndabikeka rwose. Inama nakugira, nongeye nyikugira, mbere y'uko ujya kwipimisha n'umugore, banza ujya kwipimisha wenyine. Nusanga uri muzima, uhita umuhamagara ati: "Chéri, ngwino twipimishe." Ninsanga naranduye, nyerere. Unyerere, ubwo uhita umureka. Oya, wamubwiza Utenywe. ukuri nimba agukunda. Wamubwiza ko umukobwa Inama yakwemera yanjye. ko mubana Ariko ino nama yanjye waranduye. mvuge, ndumva ariyo. Ninde wakwemera Kandi ko agira mubana ngo urwaye abyarire se? Yaka. None ko yagukunze None se atakuzi se, mwamenyanye gute? Ubanza utubwire Ariko ngo mwamenyanye Yewe, gute wumve. Yaka, twamenyaniye ku mbuga Nanone- nkoranyambaga. Ntabwo Yaka. rero Nyuma yaho Ntabwo. usanze waranduye, uhita umuhamagara kuri telefone: "Chéri, ngenda kubwiza ukuri." Uyu nanamubwira ati njye Nsanze naranduye ngenda rwose, naranduye. ntabwo nshaka Urihangana kukwica, ihangane ushakira ahantu. Wishakira hanze, cyangwa Bashimye. nimba wemera ko tubana, ukihangana, tubana. Oya. Ariko ndumva atamwemera, nta Yamwemera ubundi se ko yamukunze se nyine atamuzi? Ndi Kandi azi ko Yaka aba mu ndangamirwa. N'ubundi kuko biriya bintu dukora tubivuga kuri social media, ibyo kuvuga kubomora indangamirwa, uwo mukobwa n'ubundi, uwo fille-mère azi ko Yakamwana ajya mu ndangamirwa, kandi Yakamwana akirirwa avuga ati: "Njye sinjya nkoresha Prudence." Kandi ikindi, ipantaro ndayimanura nkayigeza hano, kuko mba niteguye ko undi mugabo yakomanga, nkahita nzamura ipantaro tugakubitana mu muryango, yinjira nanjye nsohoka. Byanze bikunze arabizi, akurikirana YouTube channel. Niba nta kiganiro cyanjye na kimwe atareba. Niyo mpamvu umukobwa yabwiye Yakamwana ati: "Tuzabanza twipimishe." Kuko n'ubundi Yakamwana yashatse kumusamura yaje kumusura iwe mu rugo. Umukobwa yamubwiye ati: "Chéri, mbabarira, tuzabanza tujye kwipimisha, ihangane." N'ubundi umunsi ni kuwa kabiri, uzaba ariho unsamura, ntuzandongora. Banza wipimishe, tuzakora ibintu twese turi bazima. Ebana, ni ukuvuga ngo nshuti bakunzi ba Yakamwana, ubu ngubu kuwa kabiri, Batwerera ariko. Kuwa kabiri ngomba kurara nambaye ubusa nk'abandi bagabo. Bya bindi nararana gikoboyi, ni ugukuramo nkaterera hasi. Ariko nanone ni ugusenga Imana cyane. Yakamwana, urumva ubwo usanze kantu. waranduye, cya cyizere cyo kuvuga ngo kwiyambura ipantaro byaba Byaba birangiye. birangiye. Ahubwo ubwo wasubira muri ba bandi bo Byaba kuzaza birangiye. uhigeza mu mavi. Dusenge Kugenda nkajya dufatanyije. ngura bisanzwe. Nihabura n'iminota nk'ibiri, ngenda gerageza no gusenga isengesho ritoya. Usengera ndasengera Yakamwana. Yakamwana. Yes, ibyo turabyemeye. Rero nawe Nzovu Metere, kwa chéri wawe, nge mfite umuhuza waguhuza na chéri wawe, yitwa Mama Minyoni, ni umubyeyi mwiza. Mama? Mama Minyoni. Uwo ni uwaga neza. Atuye hano Kicukiro. Ushobora kuguhuza n'umudamu wawe Afite ugiye. channel Kumuhuza. bita Mama Minyoni, Mama Minyoni Official. Numwitwaza nturakare, Nzovu. Aruta abandi nigeze kwitwaza. Hoya, we abandi. wowe ashobora no kudusanga ahangaha. Reba, nta mubyeyi ujya ubona ku Gasaro no kwa Gerard Mbabazi. Oh, mureke mwana, mureke, wasanga bwo yantera n'imyaka ugasanga. Hoya. Oya, ngewe umugore wanjye mumwihorere. Tuzasubirana nk'uko twatandukanye. Ntawe uzi icyadutandukanyije. Kandi yambwiye ko Nta muhuza ukeneye. Icyatumye ngendekana nawe, nindamuka mbiretse, n'ubundi ndimo kubireka, umugore tuzasubirana. Ariko nyine we yagufasha. Umugore yambwiye yuko kuva mu ndangamirwa, nindamuka nzivuyemo, zo nazivuyemo, nkahagarika inzoga cyangwa nkazanywa gakeya. Ubundi ngo nkajya no gusenga muri ADEPR. Ubwo tuzasubira. Ese ubundi mwagiye gusenga bitwaye iki? Rega kubonamo iterambere, ahita abona ko ubaye umunyamasengesho wahita uba umukire Rero ukubaka. Ntukavuge ngo abanganga ngo barashaka kuzahuza Nzovu n'umugore we. Icya mbere, ntabwo muzi icyo twapfuye. Icyo twapfuye, nitwicara ahantu hamwe tukagikemura, tuzasubirana. Nzovu afite icyizere cyo gusubirana n'umugore we. Ça va, c'est très bien. Niba nta muhuza akeneye, ubwo ni uburenganzira Nta bwe. muhuza. Gusa wa mugani, buri wese amenya ibye. Reka, Nzovu yaratubwiye ati tujye tumenya ibyacu, nawe ibye azabyimenyera. Nzovu is his right, mahitamo nayo. He's your right. Okay. Yeah. Yeah. Why? Ndabona iminota twari twagenye irangiye. Reka duse nk'abasoza sengera umuvandimwe wanjye. Yakamwana. Yakamwana. Unamubwira Urabona turi dufite urugamba rukomeye. Ikirori ni kuwa kabiri. Uyu munsi ni kuwa kane, harabura kuwa gatanu, kuwa gatandatu, ku cyumweru, kuwa mbere. Ubwo ni iminsi 4 ibura. Ubwo rero ni urugamba rukomeye. Yakari mu rugamba rukomeye mbese. Ntago njyewe navuga ko 100% kugira ngo Senga, senga kugira ngo dusenge. Yaka afiteho nka 70%. Reka dusenge nibura bibe nka 90. Yaka, wizeye amavuta ya Nzovu? Okay. Ngo Nzovu Amavuta yo urayizeye? Kubera ko Reka dusenge mwo Imana gusa. nawe utumva abantu, kandi Imana ikunda abanyabyaha. Imana ikunda abanyabyaha. Nzovu, senga, Imana iratwumva. Imana ishobora byose, Imana nkunda, ni wowe wadushyize kuri iyi si, nta wundi wadushyize kuri iyi. Haleluya! Mana waremye Imana kawunga, ishobora ukarema byose. ubugari, ukarema Weretse ibirayi. Umuvandimwe wanjye Yakamwana yari amaze iminsi afite Mana waremye ihene, imyuka tukaba mibi. turya akaburushete Imyuka mu mibi. izina rya Yajyaga mu Yesu. ndangamirwa, ariko dore agize imyaka 40 arifuza umwaka. Yajyaga ambwira ati: "Nzovu, Mana waremye ikiyaga, nshaka ukarema umugore isamake. Azame Asuku. dutandukane nk'uko watandukanye n'umugore wawe." Ati: "Nzovu, nakwemera nkabireka njyewe aho kugira ngo nzabone n'umugore mu minsi ingahe dutandukane." Ariko ibyo bintu simbishaka. Mana waremye ibisheke, tukaba Imana tunywa yagize isukari mu gutya, gikoma ndetse mu cyayi cya imwereka mukaru. umugore uvuka igitarama, ntabwo ari indangamirwa, ni umugore uba iwabo ufite ababyeyi. Mana Wumva, waremye amateke, ukarema ugira ibijumba, gutya. ukarema None imyumbati. Mana, Amena. mweretse ko abe urubavu, abe yaravuye mu rubavu rwa Yakamwana, babane, bororoke, babyare. Imana yaravuze iti: "Mubyeyi mwororoke mungane nk'umusenyi wo ku nyanja." Ariko Yakamwana afite ikibazo gikomeye. Mana ishobora byose, Yakamwana ndamukweretse, yirukanse mu ndangamirwa, afite ubwoba ko yaba yaranduye sida. Baramutse bagiye kumupimisha bagasanga Ntacyo. yanduye sida, Nta ntiyaba sida ndwaye mu akibanye n'uwo izina rya mugore. Yesu. Mana ishobora byose, ukiza indwara zose zishoboka, na sida irakira. Yakamwana Nta sida ndwaye, nimba ntayo. arwaye sida, mukize. Ntayo Mwana pe. nazajya Ntayo. kwipimisha n'uwo mugore we, ndakeka ko ari nko ku cyumweru bazipimisha, kuko Yakamwana ku wa mbere azirirwa agura ibirongorano, azagura ibintu byose, azaba ari kumwe na mushiki we Nyirabitanga, bagure ibikoresho byose: amasafuriya, amamatora, umufuka w'amakara, ibyo kurya Amasahani, birahari. Nanjye Yakamana n'umuceri, mwana byose ibishyimbo. Yakamwana namwemereye ikese ya mitsingi, tuzabanza dutaramane hafi nk'amasaha nk'abiri, atatu, saa sita zuzuye dutahe tujye mu macumbi yacu. Yakamwana nawe arongore umugore Imana yamuhaye. Ibyo mbigusabye ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amena. Mana, ndagushimiye, ariko uzandinde icyaka, Mana nyagasani. Urabona Icyaka ko nza ngiye no kuzana kurongora. ikese ya mitsingi. Ntihazagire n'umushyitsi uva iwanjye atanyweye, batazagenda bari kumvuga ngo buriya bukwe ngo nta Ari kintu abanywa banyweye, ubushera buzaba ngo nta buhari, kintu bari. ari abanywa inzoga Kandi buzaba Mana buhari. uzamfashe n'ibirayi biboneke, bazarye n'agafiriti. N'umuceri. Amen. Ibyo tubigusabye ku bwa Yesu Yakandi Kristo. mwicare. Amen. Mutange nomero zanyu za telefone. Bagira Aba hari abantu baba bagize gute, babakunda nyine. Okay, Nuko iyanjye ni 0790 000 00369. Nongeye nyisubiremo: 0795700369. Murakoze, turabakunda. Ya, murakoze cyane.